Iyi mvura yaguye amasaha agera kuri 3 ikibasira byinshi, aho byarangiye itwaye ubuzima bw'abagera kuri 4. Bamwe mu baturage batuye mu mirenge ya Kimisagara na Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge babwiye Yongwe TV isanganya bahuye naryo ryatewe n'amazi yaturutse ku musozi wa Mo Kigali igatwara n'ubuzima bw'umwe mu bamotari. Nabaye nicaye, nari mvuye gusenga, nicara hariya hanze, noneho numva imvura iratonyanze, nza mu nzu. Kigera mu nzu ninjiramo hariya mu cyumba, nicara ku gitanda. Cyicaye ku gitanda ngiye kubona muri amazi menshi, ariko menshi cyane, mbona nsanze mu cyumba. Nirukanka nza hano kuza guterura matera yari iri hasi. Nuko matera nsanga yarangije kurengerwa. Nsanze yarangije kurengerwa rero, ubwo nahise ko nsohoka. Umwana araza kumbwira ati byacitse hanze ntitubona ahantu duhungira. Sunitse urugi ruranga. Nshatse ifunguzo ngo nkingure urunguru nibura amazi asohoke, urugi ifunguzo ndazibura. Nuko byangendeye gutyo nyine, ibyo nahombye ni byinshi, n'amafaranga nari mfite nari ndi kuyabara, nahagurutse nsohoka niruka. Nahise namenya mbitekereza nti nibibone zamfashe, nibona ko bikwiriye zamfashe. Urabona nk'izi ntebe zarangije kwangirika byose, nta kintu kitangiritse. Mu cyumba cyo natakajemo byinshi, natakajemo ibinini byanjye bya diyabete n'ibya hypertension. Ntababaye, ntabwo namenye ukuntu mvuga. Ariko mu by'ukuri kubona imihanda yasenyutse, imodoka zashwanyaguritse, ariko araza moto imanuka imunyereza paka arangije yitura hasi, nibwo yahise yitaba Imana. Uwo yahetse we yatabawe nta kibazo yagize. Rwaciye iminota mikeya nibwo ambilansi yaje iramujyana. Nta gikomere yagize, gusa buriya wenda ashobora kuba yaviriyemo nk'imbere, gusa barebye basanga yarangiye. Urabona mu nzu, mu byumba hose ibintu byose byangiritse, ariko no hanze naho ibyagiye byangirika ni byinshi na heshi. Aha hariya hanze hari porotayi nayo yayifashe irayikorera ijyana, ijya kuyita muri ruhurura, n'ubu abantu bamaze kuyiteruramo mu kanya. Imibare twahawe na Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi mu Rwanda MINEMA igaragaza ko iyi mvura yatwaye ubuzima bw'abantu bagera kuri 4 bo mu turere twa Gasabo, Kicukiro na Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ndetse n'umwe wo mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda. Hakomereka abantu bagera kuri 4, isenya amazu 6, hapfa inka ndetse n'ibindi byinshi birangirika. Iyi minisiteri binyujije ku rubuga rwayo rwa Twitter ikaba yakanguriye abantu kwitwararika bagashishoza mbere yo kwambuka imigezi n'ibiraro, ndetse no kwirinda kunyura mu mazi menshi cyangwa afite umuvuduko ukabije. Ni mu gihe polisi y'u Rwanda ibinyujije kuri Twitter yakanguriye abatwara ibinyabiziga kujya birinda kuba batwara mu gihe imvura yamaze kuba nyinshi, ngo kuko bishobora kunatera igihu bikaba byatera impanuka zitandukanye. Ibarushimwe Bihoyiki Keve Christian, Yongwe TV, i Kigali.